Ku musigiti wa Kacyiru masiji ari ku disi abitabiri isengesho na bisilamu 70 bari ku rutonde mu gihe umusigiti wakira abarenga 400 ibigo bigamije kwirinda icyorezo cya COVID-19 gikomeje guhangayikisha isi n'u Rwanda rurimo hari abagaragaye baje kwitabira isengesho kandi batari ku rutonde. It was, I think, we are beyond the number, so that is why authority requested us to wait. Ndatekereza ko turi hejuru y'umubare, niyo mpamvu ubuyobozi bwadusabye kwitonda. Ni byiza kuko tugomba kubahiriza amabwiriza y'ubuyobozi bwacu na leta. We should follow the rules of the authority and also the government rules. Naje gusari sanga ngo hari abatumire batumiwe none rero ubwo mu mwanya nibavamo ndajya gusengera mu rugo kuko ntidushaka umuvundo, dushaka ibintu bigenda kuri gahunda. Oya, ibyambabaza kuko iyo leta itegetse ikintu ati mukora iki, niko utegerezwa kugikora. Ni nk'uko umubyeyi wawe yakubwira ati mwana wanjye reka kugira uko uraheza ukareka kubabaza umubyeyi. Ntabwo bashoboye kuduha uruhusa rwo kujya mu musigiti kubera ko amategeko ya leta yemejwe abagomba kwinjira mu musigiti. Rega twasanze umubare uzwi, ubu rero turashimira Imana uko yabigenje. Ubwo ngubwo nyagasana tworohereza iki cyorezo kirangire kubera Imana subhanahu wa taala, kuko niwe ushoboye byose, twe ntacyo tuzi. Abari ku rutonde nabo kugira ngo binjire mu muzigiti babanzaga kubapima umuriro bagakaraba intoki, noneho bagera mu muzigiti bakubahiriza intera ya metero hagati y'umuntu n'undi. Bamwe mu bayoboke b'idini ya Islamu bageze kuri uyu muzigiti wa Kacyiru bishimira ko igitambo cy'uyu munsi cyagenze neza. Nibura ni ukuba twabashije gusenga isengesho turi bake, ariko nabyo nibyo gushima. Tunashima ubuyobozi bw'igihugu cyacu ukomeza kudushyiriraho ingamba kugira ngo tubashe kwirinda. Tugiye kuzuza icyo dusabwa kuri uno munsi kubabishoboye, ari cyo gikorwa cyo kubaga. Kubaga tukanasabana, tugatanga n'amaturo, tusangira n'abandi iryo tungo. Mwibagiro Inyabugogo abaguraga amatungo yo gutangaho ibitambo niho yabagirwaga. Hagaragaraga ihene, intama n'inka. Ipirawo ni ifunguro ridapfa kubura mu rugo rw'umwisilamu, by'umwihariko kuri uyu munsi mukuru wa Eid Adh. Ni umunsi bigaragara ko biteguye kubera icyorezo cya COVID-19. Gusabana ntibyashobokaga ngo habeho gutumira abaturanyi, ahubwo bawizihije mu ngo zabo. Mufti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salim agaragaza ko uyu munsi ari umunsi udasanzwe mu idini ya Islam. Uyu ni umunsi ukomeye cyane, ni umunsi w'igitambo uje mu gihe twari tumaze turi mu kato, nk'uko mubizi muri gahunda ya guma mu rugo, aho tutashoboye gusenga iraidi cyangwa se iyo twita Eid al-Fitr, ko twari muri ya gahunda ya guma mu rugo. Ariko iyi ngiyi murabona ko ibaye, twarashoboye gusubira mu buzima busanzwe, ndetse tukadushoboye kwikora no mu musigiti warafunguwe. Ni ikintu dushima kandi tugashima inzego bwite za leta, by'umwihariko zaduhaye uburenganzira bwo kuba twashobora gukora isengesho kuri uyu munsi. Ubufatanye mu kwirinda icyorezo cya COVID-19 ni ubutumwa yahaye abayoboke b'iri dini n'abandi baturarwanda kuri uyu munsi. Twese hamwe tugomba gushyira hamwe na wa wundi wasitaye akagwa hasi, twese muri rusange ubibonye amwibutse, kandi nawe yumve ko umwibukije amukunda. Kuko hari n'abandi babonye ko wibutsa bambwira uti muvandimwe shyiramo metero imwe n'igice ngo yanguhaye ngo ubuse ngo ngiye ngo nakwanduza ngo se ngo urabona. Kandi mu by'ukuri iki cyorezo ntushobora kumenya umuntu ugifite, ubimenya ari uko umukoreye ibizamini. Nshobora kuba ngifite cyangwa inshuti yawe igifite cyangwa umwana wawe cyangwa uwo ari wese. Ni ngombwa ko tugomba kwirinda, rero tukagerageza kubahiriza aya mabwiriza tuyashyira mu bikorwa neza, hanyuma Imana ikazadufasha tukagumya no kwisenga ikatwamburaho iki cyago. Mu mujyi wa Kigali umuzigiti umwe wa Kacyiru masiji ari ku disi ni wo wonyine wasengewemo, kuko ari wo wujuje ibisabwa mu bijyanye no kwirinda icyorezo cya COVID-19. Kugeza ubu mu Rwanda imizigiti igera kuri 20 niyo yemerewe gusengerwamo,
kuko ariyo yujuje ibisabwa mu kwirinda iki cyorezo. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, I Kigali.